menya menye duhugurane. Ese mu buzima ujya wifuza kuba wagira amaso mazima kandi meza? Reka uyu munsi mu kiganiro menya turebe amafunguro ashobora kubigufashamo. Njye nitwa Shadadi Habimana. Iyi ni Nono Plus TV. Kora subscribe kugira ngo ibiganiro by'ubwenge nk'ibi ntibikajye bigucika. Ikiganiro ni menya. Muri iki gihe usanga abantu benshi bambaye amadarubindi cyangwa se amarinete, ndetse ntibigitangaza gusanga umwana w'imyaka 7 nawe yambaye amadarubindi, atari ukubera umurimbo ahubwo ari uburwayi bw'amaso. Nyamara kandi izo ndwara z'amaso nyinshi muri zo hari ibyo dushobora gukora tukaba twazirinda. Muri ibyo dushobora gukora hakaba harimo gufata ifunguro ryiza bituma amaso akora neza kandi akaba ari mazima. Zimwe mu ndwara z'amaso wakirinda ukoresheje ifunguro rizima ni ukuzana igihu mu maso, kubura amarira mu maso, amaso akumagara, kutareba iyo bwije. Kugira ngo rero wirinde zimwe muri izi ndwara, ku ifunguro ryawe hagomba kuba harimo izi ntungamubiri zikurikira: harimo proteine, zeaxanthin, vitamine A, C na E, beta carotene, ibinure bya omega 3, zinc. Ibyo byose bigomba kuba biri mu ifunguro ryawe. Ibi byose kandi ukaba ubisanga mu byo dufungura muri rusange, ariko by'umwihariko hari amafunguro aba akungahaye kuruta ayandi, kuko tugiye kubirebera hamwe muri iki kiganiro cyacu menya kuri Nono Plus TV. Dore amafunguro yagufasha rero kugira ngo ugire amaso mazima kandi meza. Amafi muri rusange yo mu bwoko bwa salmon ni ifunguro ryiza mu kugufasha kugira amaso mazima. Aya mafi ikiyagira ifunguro ryiza nuko akungahaye ku binure bya omega, bikaba ibinure byiza. Ibi binure bizwiho gufasha imboni y'ijisho gukora neza, ndetse bikanarinda amaso kumagara. Si ngombwa kuyarya buri munsi, niyo byaba kabiri mu cyumweru birahagije, kandi ugashaka zimwe zitorowe kuko nizo ziba zujuje ubuziranenge. Irindi funguro ushobora kwifashisha ni amagi. Niba wifuza kugira amaso meza, ntukibagirwe kurya amagi. Umuhondo wayo ubamo vitamine A, proteine, zeaxanthin ndetse na zinc. Iby'ingenzi bikenerwa kugira ngo ugire amaso mazima byose wabisanga mu magi. Vitamine A irinda uruhu rw'ijisho kwangirika, naho proteine na zeaxanthin ikarinda amaso yawe gusaza imburagihe. Zinc yo irinda imboni y'ijisho, ikanarinda ubuhumyi bwa nijoro. Igihe cyose warya amagi, kandi amagi meza natogosheje kurenza ayatetswemo umureti. Ibindi ushobora kwifashisha ni amande ni imbuto nk'izindi, ndetse n'utubuto twose uko tubayeho tuba dufite akamaro ku maso. Izi mbuto za amande zikize kuri vitamine A. Iyi vitamine akamaro kayo ku maso ni ukuyarinda utuvungukira dushobora kuyangiza duturutsemo imbere. Ifunguro rikize kuri iyi vitamine ni ingenzi mu kurinda indwara y'igihu ku maso no gusaza utakibasha kureba neza. Utabonye utubuto twa amande, wakoresha ibihwagari cyangwa se ubunyobwa, kuko byose bikize kuri iyi vitamine. Utu tubuto turibwa igihe cyose, ariko ni byiza cyane ku ifunguro rya mu gitondo no hagati y'andi mafunguro. Gusa kuko harimo karori nyinshi, si byiza kurya byinshi. Twuzura iki ku munsi tuba duhagije. Irindi funguro ushobora gukoresha ni ibikomoka ku mata. Amata kimwe n'ibikomoka nka yawurute nabyo ni ingenzi mu maso mazima. Harimo vitamine A na zinc. Vitamine A irinda agahu k'ijisho, naho zinc ikageza iyo vitamine A mu jisho yikuye mu mwijima. Zinc kandi uretse ibyo inarinda ubuhumyi bwa nijoro no kuzana igihu ku jisho. Ni byiza gukoresha ibikomoka ku nka zirisha ubwatsi kurenza izigaburirwa andi mafunguro. Amata wayanywa nyuma yo kurya, cyangwa se ukayakoramo icyayi ukayanywa mu gitondo. Naho yawurute yo igihe cyose wayinywa, cyane cyane hagati y'amafunguro. Irindi funguro ushobora gukoresha ukagira amaso meza afite ubuzima bwiza ni karoti. Karoti ni isoko nziza ya vitamine A na beta carotene.
ari byo bigira uruboga rwiza ku maso, bifatanyiriza hamwe kurinda uruhu rutwikiriye amaso kandi bikarinda ubwandu bunyuranye bushobora gufata ijisho. Kuzirya neza ni ukuzihekenya zaba zonyine cyangwa se kuri salade, ndetse ushobora no gukamuramo umutobe wazo ukawunywa. Urundi ruboga ushobora gukoresha rwitwa kale cyangwa se sukuma wiki. Izi mboga hamwe bazita amashu y'ibibabi. Usanga abantu benshi badakunda kuzirya, n'abaziriye bakazirya ngo kuko zitera kunanuka. Nyamara izi mboga zikungahaye ku myunyungugu inyuranye ndetse na za vitamine nyinshi, harimo kandi luteine na zeaxanthin. Zikaba zizwiho kurinda ubuhumyi buzanwa n'izabukuru, kimwe no kuzana igihu ku maso, kuko luteine na zeaxanthin umubiri wacu utabyikorera. Ni ngombwa rero kubisanga mu byo dufungura. Izindi mboga zikora nka kale ni poivron ndetse na epinari. Ukuzitegura, nyuma yo kuzironga uzikatamo duto duto, ukadukarangura mu mavuta ya elayo nk'iminota 20, ushyiramo akunyu, ubundi ukaryoherwa. Urundi rubuto ushobora kwifashisha kuba wagira amaso meza ni amacunga. Amacunga kimwe n'izindi mbuto zo mu bwoko bwa citrus, ubona kuvuga indimu, pamplemousse ndetse na mandarine, ni isoko nziza ya vitamine C, ikaba ari ingenzi ku buzima bw'amaso. Iyi vitamine usanga mu mbuto hafi ya zose, ifasha mu kongerera ubudahangarwa ingufu, bityo bigaha umubiri wacu ingufu zo guhangana na za mikorobe, by'umwihariko izangiza amaso. Si ibyo gusa, kuko iyo vitamine inafasha imitsi y'amaraso yo mu maso gukora neza, bityo bikarinda igihu ku jisho no guhuma bitewe n'izabukuru. Amacunga ushobora kuyarya mbere y'ifunguro cyangwa se ukanywa umutobe wayo, ariko wawikoreye nta kindi kintu wongeyemo. Mbere yuko dusoza, tuba dufite icyitonderwa kuri ibi tuba tumaze kubabwira mu kiganiro Menya. Nubwo aya ari amafunguro y'ingenzi ku buzima bw'amaso, nyamara hari n'ibindi byinshi ugomba kuzirikana kugira ngo ugire amaso mazima kandi meza. Mu byo twavuga harimo kwisuzumisha amaso byibura rimwe mu mwaka. Niba uri ku zuba ryinshi, ushobora kwambara indorerwamo zabugenewe. Harimo kandi kwirinda itabi, kwirinda umubyibuho ukabije kuko niwo soko yo kurwara diyabete, iyi ikaba umwanzi w'amaso meza. Kuringaniza isukari yo mu maraso, kuko uko yongera ni nako ibyago byo kurwara diyabete byiyongera.